Mabuja, ndabona warashishikaye. Ndiwe urambwira ngo mabuja yarashishikaye. Urumva ukuntu mbwiye. Nashishikaye. Nivugiraga ahubwo ndabona warateye imbere. Utera imbere no gushishikara bihuriye hehe? Ruko ngira ikigoryi none. Hoya mabuja, njye ntabwo nakugize ikigoryi ahubwo niwe ubyivugiye. Mve imbere. Zovu, genda utanira n'umwaku ugatumana na buja bakiriye. Genda uganire n'amasafuri utese. Mabuja, reka nigendere nyine ubwo akazi keza. Alo, uburi hehe, ku gipangu, none kubwira se wenda gwaye akazi k'ubuzamu, gwihanga vuba vuba. Iriwe mabuja. Mabuja, ariko ikibazo ndabizi ko nakerewe mabuja, ariko ikibazo nagize nagiye gukozaho nsanga hariyo abantu benshi. Witega moto? Moto, ariko ntabwo nzongera. Nongere, uzagumye uwanyu nyuma. Mabuja rwose murakoze, ntabwo nzongera rwose. Jya mu kazi vuba vuba. Sam, murakoze. Mfite rendezvous we. Ni wa muntu ubyibushye. Ubwo reka mpamagare. Ra? Muganga bwenge. Rendezvous yawe. Urayibuka? Wiruka nanze n'igisane uriraho. Wibuke. Eso. Ayangaye ndayari. Wari kundeba iki? Kuri ibyo ukora vuba vuba. Bikore. Uva. Ya raporo. Ya n'umugoroba. Warayikoze? Nawe nakoze. Ubundi usakoze iki? Mbabare, ntabwo bizongera bamabuje. Rwose ni bwa nyuma n'ubwa mbere ngo zikoze. Ubundi wowe uzahora unsaba imbabazi. Ubundi wowe tuzashobokana. Uratashye. Iriwe. Uranza mucyana, uranza mucyana. Urabanza wipimisha ibiro ariko nitwa fisi. Nitwa fisi? Uruje kureba? Nje kureba muganga. Fisi irindi n'indi fisi nyamunini. Nyamunini uri kugabanya ibiro? Ndajya ku munzani. Urabanza ujye ku munzani. Uramumfasha. Ibiro ijana na mirongo ine. Ngameza kukarukara. Ijana na mirongo ine rwose ni byose. Ijana na mirongo ine se ni byinshi. Niko, ko utarumbwiye ko natoye telefone. Ntabwo nari nayibonye. Mba nayo. Ntabwo nari nayibonye. Yiriwe muga? Yiriwe munirinda. Yego. Kwirinda korona virusi rwose kuko hanze aha imeze nabi. Niko muga, byagendaga se? Nagutumye sanuriraho, nagutumye iparato. None se muga, aka ko ariko gatoya mfite mu rugo ndiraho, aka kantu koko?
ahubwo ndifuza kuba nakongera kuko kandi ntabwo gakimpaza. Kwagowe suka ino paleto ijyamo ibiro bibiri urayimara. Aka ngaka kakantu si ubu, aka kantu kangana gutya ahubwo karamaza ko nta naho kankora, kandi ariyo mpamvu ndi kukubwira muga ngo nongere nyine nongere hejuru y'aka ngaka basi ndebe ko akari hejuru y'aka kamaza. Nako kaguhaza? Reka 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 si kakamaza koko. Aha reka mbanze mufatire ibipimo ibindi urabimbwira. Nta kibazo muga nditeguye. Ambara ambara ndetse kano gasuneye kamera. Jana na cumi n'umunani kuri mirongo irindwi na karindwi. Basanze ufite ibiro bingahe? Ijana na mirongo ine y'umuga. Ngakura mukura. Urakoze. Kuko nawe utabeshye warira kuri kino kintu nugize ibiro ijana na mirongo ine ahubwo ni bikeya, ahubwo iyo utanzaho ariko ubu uba ufite ibiro magana abiri. Magana abiri byose muga? Magana abiri ni iby'inka. None se muga urarebye usanga njyewe ndi inka? Uranyitegereje usanga ndi inka muga? Mwagiye mureka gutukana ko muri abaganga? Ngaho mare jime basi nitahire. Nose ko twaganiraga ku biro wowe ufite umurizo ngo iki amaya data? Ariko abaganga b'iki gihe muratukana koko? Ngewe mfasha ungabanyiriza umubyibuho nitahire. Ndabona atari umubyibuho gusa ngabanya, ndagabanya n'amagambo ibyo tubivemo. Muga umenye koko kantu uba ushyizemo atari keza, ako kantu burya wanakazira. Ngaho sore sori nyine sori ngaho nyorera ibyanzanye ubundi nitahire. Hari urashaka guta ibiro bingahe? Ndashaka gusigara nibura ibiro mirongo itandatu. Ndashaka gusigara na mirongo itandatu. Cyane nyine. Ubwo urashaka guta mirongo inani. Cyane. Gira fasta fasta. Ahubwo se muga wamvuye n'ikibazo cy'imisuzi mfite ko nsigaye nsura cyane muri iyi minsi? Wanasuze kare? Ntabwo nakubwira nabi. Sangira gusura usura utashye. Nta kibazo muga ngaho mvura ntashye. Dore amasaha yageze ipara tugiye kuyibika utazongera kugotwa bagasanikarajimu. Nta kibazo muga nta kibazo rwose, ibyo mwankorera byose ndabyemeye. Upfa kuba umfasha gusa. Jackson! Yes doctor! Yuzane ya rejime ya fisi. Yego doctor. Dutes! Yego. Ntabwo ariye? Ariye. Nyine mute! Kubw'amahirwe umuvuduko wawe w'amaraso nta kibazo ufite. Ikibazo ni ibiro bidashimishije. Wewe ndaje mugira imineke imisi juri humure humure reka njyewe ndarinze. Yego nta kibazo muga nta kibazo rwose ndarinze cyane. Utwo nk'utwo ntabwo twananira turoroshye. Ko muga ko mutagira se ngo nitahire? Arinze ni bya biryo byawe
ibiryo n'ibyanjye se utu tuntu si ubu twamaza muga umva kandi usuje kwagira hano cyangwa kugabanya ibi muga aho ugiye gutuma ndwara ntabwo ugiye gutuma ngabanya ibi ngasobanura rero ukuntu nzambikora nindanza nitahire isahani niyo bita rejime rejime iki ni iki ni akarayi iki ni udushu iki ni akanyama ka feke ni akanyama ni inyama muska ako muga utu tuntu ngo urabona twamaze njye ntabwo twanyimaje mukuru ntabwo twamaze uzaza ujya tuno tujya tungana gutya urumva utu turyo nutita ku mabwiriza ndi kukubwira wowe nanaka muzagabura none se urwo ngo hano bahafungura gutya ugahita uzana naho gutya tugira gutya hanyuma ibingibi bikoresha abazungu hanyuma ugahita urya gutya yabanyiza rutameza biriya tutuntu z'ubu tutuntu wanjye niyo reka niriya shyiramo poze yesu mana we sike yakurya bino bintu nibyo bituma ubyibuha neza njyewe urumara n'imbuza kwirira njya mva rero ntutubahiriza amabwiriza yanjye wowe na n'aka ngaka ukanjye nabona tutangaza ubukana n'urugendo uko ugiye utanyishyuye jackson genda guha amafaranga angahe ibihumbi mirongo itanu sawa reka mubwire yego ibi uriya ari umwana wawe agurisha n'inzu kureba nuko bwite ngo kurya cyangwa ni ugutera mbega umuntu kuva nava mu bushinwa noneho ndemewe dr bayamaye angahe ibihumbi makumyabiri yesu noneho ndakwishe ibihumbi makumyabiri n'icyenda rimuto nonese kwa mbwiye ngo ntabwo wamuvuye urabona kiriya kintu cyari kunyikubitira ngo ntabwo wamuvuye yamaye kuri fone mu makumyabiri akaba aturiye ibiryo akaba naguha makumyabiri yamaye ntabwo nari mu bihumbi mirongo itanu munsi kwa mbwiye ngo ntabwo wamuvuye akamenya ngo n'isahani yaje kugura ngo wari ugiye kumuha ngo ntiyanayijyanye yamaye mu makumyabiri natagaruka andi nzaye gukata subira mu kazi kawe nakuze kiriya gikuze cyane ntabwo nari niyo mutumye imaze imyaka ibiri itaravuka imyaka ibiri mugana nagiye kwa muganga biranga bandangira umudogiteri ngo witwa bwenge niyo mpamvu naje aho ngaho ngo mumvure imyaka
kibiri sukari za mbiri umwana wawe yaba afite imyaka itanu gute se kandi nkubwiye ko ntwite imyaka ibiri inda yanze kuvuka mugana ibyo tubireke ufite ibihumbi mirongo itanu byo kwisuzumisha mugabo ibihumbi mirongo itanu ntabwo ari ikibazo imyaka ibiri nyimaze ntaryama imyaka ibiri nyimaze ndya bikanga inda irakura ikangana n'umusozi ikongera ikaba ntoya umwana wanjye ubu nimba atarameze imvi ntago mbizi rwose ubaye mvuye nkabyara nta kibazo nayaguha muga rwose waba umfashije nari kukuvura si ikibazo wageze kuri dogiteri bwenge njye nkoraho rikaka navuye abasazi mvura ababyibushye mvura njyewe ubundi nirwara byinshi nagiye mvura muga nimba waravuye n'abasazi nanjye wamvura hari umugore w'inshuti yanjye nzi nawe yari afite ikibazo nk'icyanjye kandi twari twarasamiye rimwe none ubu yarabyaye umwana waragenda ariko yambwiye ko hari umuganga bahuye ngo sinzi ibyatsi yamwahiriye arangije arabyara kandi uwo muganga ntago akeba mu Rwanda yagiye hanze ubwo rero ubwo nakugezeho dogiteri bwenge bambwiye ko ashoboye nanjye nshakira ibyo byatsi rwose waba umfashije muganga umuganga se si yari umukozi wanjye sho ibyo byatsi ni njye yabaze kubikura njye wamwigishije ubwo yari akinjye kuri kwihagarika gatoya ataje kane nabushe mbungi mburikado genda hariya kwa karori imbere yawe hari ibyatsi mfure mfure ibyatsi ubize bihute yego mabushe aka n'ubundi mabusha wowe nakira umuraho nakira yego muka nanjye ndakwizeye witwa ngo iki witwa Murekatete mu Murekatete muga basanze ufite ibiro bingahe nsanze ufite mirongo inani n'igice mva rero umbwire siko navuye umuntu amaze imyaka cumi n'itanu atwite wari ubizi ntabwo nari mbizi muga nyuma y'imana usigaye njye gukurikiraho mu kuvura make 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 mabuja mabuja kwa karoni nabibuze mbisoromye kwa supiriyani meze vuba vuba ugenda tugenda urumva amagambo cyaba gifite yego ku mana yanjye ngo abisoromye hehe uriya ni umusazi mbi umutumye mu rugo uriya ni umusazi yamufata n'umusazi none se mugayo imiti nzayikoresha gute iyi miti rero uzaza uyishyira mu bitwa inyama ariko suzaza ubishyiramo suzaza unywa amata wabinyweye biraziranye yego muga nta kibazo rwose ngaho ufata mu minsi itatu uzampamagara wambwiye ko wabyaye nta kibazo muga rwose ndayikoresha neza kandi nzaguhamagara gushimire ngaho karaha muga nyafite kuri telefone murampa nimero nyashyireho murambwira nimero nyashyireho nta kibazo zeru karindwi umunani kabiri ijana icyenda kane gatatu amazina ni nde ubwenge ubwo ni ibihumbi mirongo itanu muga ni ukuri nzaguha n'ayandi mirongo itanu rwose yo kugushimira nindamuka mbyaye neza kandi muga nzajya mbwira n'abandi babyeyi bose bameze nkanjye bazajye baza muganga ubwenge abavure rwose murakoze cyane mesaje ndayohereje ndabona yaje ndabona muka yego murakoze reka ngende ubwo nimba nibarutse nzaguhamagara nkubwire kandi nzabashimira ko mwakoze kumfasha aya ni ikintu yuye ni ikintu gikewe niyo mishimwe aya ni mani shimwe arafashe ninge uzava i kigali mani shimwe arafashe hujikiso urandeye bibiki kuri byikora cyaka duhuye ndashimwe cyari kingaburiye ndashimwe